waba waribajije bimwe mu bigo bya mbere ku isi bifite tekinoloji irambaye mu butasi kurusha ibindi. Niba ari ikintu abantu benshi bagira amatsiko kandi kikaba kinatinyitse ku isi ni ubutasi. Ibyo benshi bamenyereye cyane ku izina ry'ubunetsi, ubumaneko ndetse n'andi mazina abantu benshi bayita. Nyamara ikintu gitangaje ni ukuntu ubutasi cyangwa umurimo wa maneko ari imyuga nk'indi yose iri mu rwego rw'icyo bita arts cyangwa se umwuga. Isituyo yagiye igira inasi zigiye zitandukanye ndetse kandi zikanamenyekana mu buryo butandukanye ndetse kandi mu buryo butagereranywa n'ikindi kintu cyose. Ubutasi urwego rukorera mu bwisho ariko umusaruro warwo ukamenyekana cyane mu batuye isi ukagaragarira bose. Ubutasi burigwa bukaminuzwa kandi bukaba ari bwo bufata umwanya ukomeye cyane muri sisitemu y'umutekano wa buri gihugu cyose kiba ku isi mu buzima. Ni urwego rugenerwa ingengo y'imari ikomeye cyane na buri gihugu kigiye gitandukanye. Izi ngengo y'imari bihambaye cyane. Ubutasi nibwo tugiye kugarukaho cyangwa se ubumaneko cyangwa se ukundi kuntu kose wabyita, nibivugirwa na buri umwe wese. Ni akazi gakorwa n'abanyabwenge karundura kuko nta gihubutsi cyakora ubu butasi cyangwa se uyu mwuga w'ubutasi habe namba. Bisaba gushishoza, gukanura, kuwufungutsa mu mutwe ndetse n'ibindi. Gushishoza, gutega amatwi no kutagira ikintu na kimwe urwego rusuzugura kabone n'ubwo akabantu cyangwa se akantu kaba ari gato cyane. Ubutasi buragasesengura cyangwa se ukaba wabona akana gato gatanze amakuru ku butasi. Icyo gihe abantu bayasamira hejuru bakayasesengura bakimbika bakayajya munsi ku buryo bagira imico bakuramo. Muri make ubutasi ni akantu n'akana gato kajya kaba gatoya imbere yabo. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ukurusha umugore akurusha urugo. Ariko ku bihugu byo no ku ngingo y'ubwirinzi bwacyo baca umugani ngo ukurusha ubutasi abakurusha imbaraga ziba zose cyangwa se imbaraga ziba zose. Nk'uko mu muco nyarwanda ku bijyanye no kubaka urugo bavuga ngo ukurusha umugore abakurusha urugo rwiza. Tugiye ku ngingo y'ubutasi cyangwa se mu iperereza baravuga ngo ukurusha ubutasi abakurusha imbaraga zibaho zose. Ubutasi nibwo burinda agaciro k'ifaranga ry'igihugu ndetse no mu bukungu byose. Ubutasi kandi bunagira akamaro mu gutahura hakiri kare abanzi b'ibihugu bataragera ku migambi yabo mibisha mu cyo bita counter intelligence operations. Abahanga banavuga ko kuri uyu muntu abona amabanga cyangwa se amahanga atandukanye ahitamo abayobozi bakuru ku nzego zo hejuru bigirwa n'ubutasi kandi bukaba ari bwo butanga umwanzuro w'uko uyu cyangwa uriya yayobora neza n'ibindi bigiye bitandukanye. Aho yaba aturuka hose n'aho yaba aherereye hose iyo akenewe ubutasi buramuzana bukamwigaho bugasesengura bakabona gufata umwanzuro. Iyi nkuru dukesha ikinyamakuru bita bibihugu news point ivuga ko kugira ngo igihugu kigire ituze haba hagomba kuba icyo gihugu kigomba kugira ubutasi butavogerwa, ubutasi butamenwa. Ibi byose nibyo biranga igihugu kibasha kuba cyagira ku nzuzi zacyo. Turacyagaruka ku ngingo yita ubutasi. Abari urwego rw'ubutasi bahora barikanuye iryinyo kurindi kandi bakaba bagomba gusesengura akantu kose babonye bakanagashakira umuti kandi ku buryo bwihuse. Muri make abantu barebera ubutese ntabwo ijisho ryabo rikihumbya habe n'akana gato. Iryinyo riba rishinze kurindi kugira ngo bashe kubona umuti w'ikintu bagisesengure birinde kuba
barenganye uruhande rumwe cyangwa se babogamira uruhande rumwe cyangwa urundi muri make barasisengura bagashakira umuti ku buryo ibintu bikemuka kandi mu buryo bwihuse. Zimwe mu nshingano nyamukuru z'ibiro by'ubutasi kuri buri gihugu usanga zikubiye mu bintu bikurikira. Gushimangira ubudahangarwa bw'igisirikare cy'igihugu, kwita ku isuzumwa ry'imiterere y'amwe mu mategeko agenga igihugu hanarebwa niba aberanye n'ibyo bihugu uko babyifuza, gushyiraho ingamba zihamye muri politiki y'ububanyi n'amahanga ku gihugu hamwe n'uburyo bwo kudahungabana kw'inzego zigiye zitandukanye especially cyangwa se cyane cyane z'umutekano wa gihugu. Ibi bikaniyongeraho gutegura no gutera ingabo mu bitugu ibikorwa bya za serivisi cyangwa se za operasiyo zihariye zibanga, ibyo bakunze kwita mu ndimi z'amahanga cyane cyane ururimi rw'icyongereza Special Forces Operations, ziba zapanzwe ku nyungu z'umutekano wa buri gihugu. Akenshi iyo ubonye igihugu gihoramo akaturuvaye bizaba ari ubugwari bwa serivisi z'ubutasi muri icyo gihugu, bivuze ko igihugu uzasangamo akaduruvayo umutekano muke, burya aho ngaho bizahita bikugaragariza neza ku cyo kugifite ubugwari ndetse n'intege nke mu bijyanye n'ubutasi. Ushobora kuba hari ibibazo byinshi bigiye bitandukanye waba waribaje ku bijyanye n'ubutasi, ukibaza ibihugu, ukibaza kuri bimwe mu bigo uko bigenda bikurikirana by'ubutasi, uko bigenda birutana ku isi, uko urutonde rugiye rutandukanye urutse kwakugije gutondekanya bino bigo bigiye bitandukanye by'ubutasi ku isi mu bushobozi bwabyo ndetse no zimwe muri operasiyo zagiye zikora ko zagendaga zirutanwa. Ahagataho mwibutse kandi subscribe unasharinga zimwe muri video zacu ndetse ukajya muri comment ukaba aricyo watuganiriza, turacyakira na yombi nk'ibisanzwe. Mari kumwe nanjye Karimera Patrick, bye guys. Ku mwanya wa 10 turasanga Musade, ikigo cy'ubutasi na za operasiyo kabuhariwe cya leta ya Israel. Mosadi iza mu bigo 10 bya mbere ku isi bikomeye kandi bifite ubushobozi bukomeye bwo ku rwego rwambaye cyangwa ku rwego hejuru. Mosadi yashinzwe ku itariki 16 Ukuboza 1949 nyuma y'umwaka igihugu cya Israel kibonye ubwigenge ku itegeko ry'umukambwe waharaniye ubwigenge bw'igihugu cya Israel, nyakwigendera David Ben Gurion wabaye minisitiri w'intebe wa Israel. Uyu mukambwe David akaba n'icyamamare ndetse n'umunyabigo ukomeye cyane cyane mu gihugu cya Israel. David Ben Gurion yashinze ikigo cyitwa The Central Institute of Coordination, aho cyahise yabwa umugabo witwa Reverend Shiro Ngabwe, ari umuyobozi wa mbere ukibera umugayidi cyangwa se umuyobozi bwa mbere w'iki kigo cya The Central Institute of Coordination. Mossad kandi yahise yahabwa inshingano zo kurinda umutekano w'uwitwa umuyahudi Yuava akagera ku isi yose ititaye ku gihugu arimo, ariko cyane cyane inyungu biri mu nyungu za Israel. Ibi tubivuze ko hari abayahudi batari aba Israel usanga barabaye bene igihugu b'ibindi bihugu bigiye bitandukanye barimo aho usanga nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyane cyane Amerika y'Epfo, Irani, Ubufaransa, Uburusiya n'ahandi hagiye hatandukanye ku isi. Nguko uko igihugu cyangwa se ikigo cy'ubutasi cyitwa Mosadi cyabaye ubukombe mu ruhando rw'ibigo bishinzwe ubutasi kuri iyi si tuye ya Rurema. Mosadi nicyo kiza ku mwanya wacu wa 10 mu bigo by'ubutasi bya mbere hano ku isi. Dukomeza tumanuka tujya no ku mwanya wa mbere, tugeze ku mwanya wa 9 turasanga ikigo
cy'ubutasi cyitwa MSS cyangwa se mu maragambo arambuye bita Ministry of State of Security y'Ubushinwa. Nubwo biguye kumenya imikorere y'uru rwego rw'ubutasi rwa Repubulika iharanira rubanda y'Ubushinwa, ibi nibiruza kuza mu rwego cyangwa se mu nzego za maneko zikaze hano ku isi ya Nyagasani. MSS ni urwego rwujuje ibisabwa kugira ngo rube mu icumi za mbere zikaze ku isi. Uru rwego rwashinzwe agara mwaka w'1983 rwagiye rwigaragaza muri za operasiyo zikomeye rwakore mu birwa bya Taiwan, Hong Kong n'ahandi bahora bareba na ingwe ndetse naho bita muri Beijing. MSS bwa mbere yayobowe n'umugabo witwa Ring Yun, wanakomeje kuyobora kugeza mu mwaka w'1985 ziza guhindura imirisho iza guhabwa indi iyi MSS. Iyi MSS tuyubatsa ko mu magambo arambuye twababwiye ko ari Ministry of State Security, ikaba ikorera mu gihugu cy'Ubushinwa cyangwa se y'Abashinwa muri rusange. Niyaje ku mwanya wacu wa cyenda. Ku mwanya wacu mone turasanga ikigo cy'ubutasi bita ASIS cyangwa se magambo arambuye Australia Secret Intelligence Service. Iki kikaba kibarizwa mu gihugu cya Australia cyangwa ku mugabane wa Australia. Iki kigo cy'ubutasi cya Australia kizwi nka kimwe mu bigo bishinzwe ubutasi mpuzamahanga kwa Australia, ni kimwe mu bigo by'iperereza bikaze hano ku isi dutuye. Kuva cyashingwa ku mwaka ndetse n'itariki 13 Gicurasi mwaka w'1952, cyagiye kigira uburyo kigaragaza mu ruhando rw'ibindi bigo bikaze hano ku isi by'ubutasi. Iki kigo kandi gikorera aho bita Canberra muri Australia, cyamamaye nk'ikidahigwa mu kuneka cyane cyane mu rwego rwo kuburizamo ibitero byabaga bitegurwa ku butaka bw'iki gihugu cya Australia ndetse no hanze yayo. Iki kigo cy'ubutasi bita ASIS cyangwa se ACIS kikaba kigenwa na leta ya Australia. Ingengo y'imari inigwanugwa kuba yenda gusatira iyo bita MI6 ndetse na CIA bikoreshwa nk'uko turibuze kubibona hano hasi. Mwanya munani wacu tuhasanze ikigo cy'ubutasi bita ASIS cyangwa se Australia Secret Intelligence Service. Ku mwanya wa karindwi turasanga ikigo cy'ubutasi bita DGCE cyangwa se magambo arambuye ibyo bita Direction General de la Sécurité Extérieure, ubwo ni muri mu gifaransa Direction Générale de la Sécurité Extérieure France. Nushaka urwego rwite the General Directorate for External Security of France uko byangenda kose urwego ni rwabura kuza mu nzego icumi za mbere zikaze mu butasi no kuneka, ariko urwego rukaba rwibanda mu mutekano w'Ubufaransa hanze iki gihugu cy'Ubufaransa. DGCI cyangwa se E yashinzwe ku itariki 2 Mata mwaka w'1982 ishyira ibiro byayo ku muhanda munini cyane wa N141 Boulevard Mortier Paris XX mu Bufaransa. Uru rugaba ari rwo rwego rutinyitse cyane kubera ko ibikorwa bya karabutaka kigu gikorera mu mahanga igihe kimwe mu rwego cyangwa se urwego rwigize nk'abatabazi ba Croix Rouge, maze burira kajugujugu zabo bazihinduye amabara y'umweru ndetse n'umutuku babasha kurokora Abafaransa bari barafashwe bunyago n'ibyihebe byo muri Amerika y'Epfo. Ibi ni imwe muri operasiyo iki kigo cy'ubutasi cyakoze kikaba byatuma iki kigo kiza mu ruhando mpuzamahanga rw'ibigo icumi bya mbere ku isi bishinzwe ubutasi bitewe n'iyo operasiyo bakoze. Ikindi kandi tubibutsa ko ikigo cy'ubutasi bita DGCE cyangwa se mu magambo arambuye ibyo bakunda kwita
Direction Générale de la Sécurité Extérieure. Iki kigo nkuko tubibabwiye uru rwego ruhabwa amabwiriza na Minisitiri w'Ingabo z'u Bufaransa wenyine rukaba rukoresha ingengo y'imari ihwanye na miliyari 731 na miliyoni 887 z'amadolari Leta z'Ubumwe za Amerika. Nituvuga DGCE ariko umenye ko hari n'urundi rwego rugenzi rwayo ariko rwo rushinzwe ubutasi bw'imbere mu gihugu rwita DGCI cyangwa se magambo arabyo akunda kwita General Directorate for Internal Security. Ahantu izi ibi bigo ko ari bibiri bikorera mu gihugu kimwe aho bitandukaniye, ikigo kimwe gikora kigakora ubutasi ndetse kikanarinda umutekano wo hanze w'igihugu cy'u Bufaransa, iki cya DGCI kigakora ubutasi bwacyo imbere mu gihugu. Bivuga ko ariyo yirirwa ihanganye n'ibyihebe byo mu butayu bwa Mali ahabera za operasiyo nk'izo bakunze kwita Barkhane ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Uru rwego rwa DGCE cyangwa se ibyo bakunze kwita mu ndimi z'amahanga tunabirambuye Direction Générale de la Sécurité Extérieure, iki kigo cy'ubutasi gikorera hanze y'igihugu cy'u Bufaransa, akaba aricyo cyaje ku mwanya wacu wa karindwi. Tukomeza tunamanuka ku mwanya wacu wa gatandatu turasanga ikigo cy'ubutasi bita RAW cyangwa se mu magambo arambuye Research and Analysis Wing. Iki ni ikigo gishinzwe ubutasi mu Buhinde bwibanda ku mutekano w'Ubuhinde ariko nacyo kikaba gikora ibikorwa biharanira umutekano w'Ubuhinde ariko cyane cyane mu bikorerwa hanze yabwo. RAW cyangwa se mu magambo arambuye Research and Analysis Wing, ikigo cy'ubutasi cyashinzwe kwa 31 Nzeri mwaka 1968 ifite icyicaro gikuru aho bakunze kwita mu murwa mukuru w'Ubuhinde i New Delhi. Umurwa mukuru w'Ubuhinde nk'uko tumaze kubabwira RAW cyangwa se mu magambo arambuye Research and Analysis Wing ikaba yarigaragaje cyane cyane mu guhanga ndetse no guhangana n'ibikorwa byo gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Buhinde byakorwaga n'inzego z'ubutasi z'Ubushinwa na Pakistan. Byari ngombwa ko iki kigo kibaho kandi kikagezaho kubera ibindi bihugu bikikije Ubuhinde by'abakeba byahoraga birekereje ku Buhinde igihe cyose bwagira intege nkeya bikaza kubuvangira. Muri makeya ikigo cy'ubutasi cyaje gikenewe iki bita RAW cyangwa se magambo arambuye Research and Analysis Wing cyashyizweho kubera ko bimwe mu bihugu by'ibituranye by'igihugu cy'Ubushinwa harimo Pakistan ndetse n'Ubushinwa byakundaga kubangamira umutekano w'igihugu cy'Ubuhinde, bituma ikigo cy'ubushakashatsi cyangwa se cy'ubutasi kibasha kuba cyashyirwaho mu Buhinde. RAW nije ku mwanya wacu wa gatandatu. Dukomeza turimo turagana no ku musozo tugeze ku mwanya wacu wa gatanu, turasanga ikigo cy'ubutasi bita mu magambo ahinnye BND cyangwa se mu magambo arambuye Bundesi na Chirikite Tendensi. Iki ni kimwe mu bigo by'ubutasi biherereye mu Budage cyangwa se muri Germany. Iyi B isobanura Bundes, naho N isobanura ngo Nachirikitekti, naho D igasobanura Deist. Nushaka kuvuga ngo The Federal Intelligence Service, iki kikaba ari ikigo gikomeye mu by'ubutasi mu ruhando mpuzamahanga. Ni ikigo gihabwa amabwiriza n'ibiro bya Chancelier mukuru w'Ubudage. Iki kigo gishinzwe cyangwa se cyashinzwe ku itariki ya mbere Mata 1956 kikaba cyubatse aho bakunda kwita Ipurach hafi y'umujyi wa Munich ndetse na Berlin.
iki ni ikigo gikoresha ingengo y'imari ingana na miliyoni 615 ndetse na miliyoni 6 z'amayero buri mwaka. Iki kigo kandi kigira uruhare mu guhangana n'abinjiza imiti itemewe mu Budage, abajura bakoresha ikoranabuhanga ndetse n'abimukira badafite ibyangombwa bibemerera kwinjira mu Budage ndetse no mu Burayi by'umwihariko. Icyo ni kimwe mu bigo biza ku mwanya wacu wa gatanu bikomeye hano ku isi, BND. Ku mwanya wacu wa kane turasanga ikigo bita FCB, Federal Security Bureau of Russian Federation. Iki nk'uko mwamaze kubyumva ni kimwe mu bigo by'ubutasi gikorera mu gihugu cy'u Burusiya cyangwa se cy'Abarusiya. FCB ni ikigo cyakomotse mu kindi kigo cy'ubutasi cyahoze ari Repubulika z'Ubumwe z'Abasoviyete, cyari kizwi ku izina rya KGB. Ni ikigo cyatangiye gifite icyicaro aho bita Iribyanka Swear rwagati mu mujyi cyangwa se mu murwa mukuru w'igihugu cy'u Burusiya i Moscow. FCB izwiho gukumira no guhangana n'ibyihebe byagiye bishaka guteza akajagari mu gihugu cy'u Burusiya. Ni ku mwanya wacu wa kane, ikigo cy'ubutasi cyaje bakita FCB. Tumanuka tugere no ku bigo bigiye bikomakomeye ku isi. Mu myanya ya mbere turasanga icyo bakunda kwita MI6. MI6 Military Intelligence Section 6. Ku mwanya wacu wa gatatu, ikigo cy'ubutasi cy'Ubwongereza kiri mu bikaze mu kuneka mu rwego rw'isi yose. MI6 yagiye imenyekana nayo muri za operasiyo zigiye zitandukanye zihambaye zo gusubiza ibintu mu buryo aho byabaga ari ngombwa cyangwa se bikenewe kandi vuba. Gusa hari operasiyo y'iki kigo cyakoze igira ikibazo ntiyakunda hanangwa abasirikare b'Abongereza. MI6 cyangwa se mu magambo arambuye uyite Military Intelligence Section 6. MI6 yamenyekanye cyane mu mwaka w'1994 niho hatangiye kwigaragaza mu maso y'abantu, ubundi yakoreraga mu ibanga rikaze byari bigoye guhishura abakozi bayo haba mu Bwongereza ndetse no hanze yabwo. Iki kigo kandi ni ikigo gifite icyicaro ahazwi nka Vauxhall Cross ku nkengero z'umugezi wa Thames i Londres mu Bwongereza. MI6 izwiho gukorana bya hafi n'ibigo by'ubutasi byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni urwego rw'ubutasi rugenerwa ingengo y'imari itubutse yingayinga amapounds miliyari ebyiri n'imisago, n'amafaranga menshi cyane ku buryo yakuba ku mujyi wose urimo ibintu byose bikenewe, amashuri, amavuriro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. N'amafaranga menshi cyane ugereranyije n'ibindi bigo twavuze hejuru. Bigaragara ko Ubwongereza buri mu bihugu bishora gatubutse cyane mu butasi bwabwo. Ku mwanya wacu wa gatatu tuhasanze MI6. Dukomeje turimo turagana ku musozo turasanga ikigo cy'ubutasi ku mwanya wacu wa kabiri bakunze kwita CIA. Iki kigo cyaramenyekanye cyane kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugera mu cyaro cyo muri Congo. Nawe utazi icyo bita CIA, mu magambo arambuye bakita Central Intelligence Agency, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. CIA, ibiro by'ubutasi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bizobereye cyane mu bikorwa byo kurwanya iterabwoba ku isi no kurengera inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri rusange, haba imbere mu gihugu cyangwa hanze y'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. CIA dore bumwe mu buryo igenda ikoramo cyangwa se ibyo agiye ikoramo. Ibikorwa byagiye byibanda cyane cyane mu duce tw'isi dukunze kubonekamo intambara Amerika ibihanganyemo nabo batavuga rumwe cyane cyane mu burasirazuba bwo hagati n'ahandi ku isi. Ni urwego rudahwema kuvugwa muri za operasiyo zikaze zimwe zikanahitana n'abantu benshi. Ni urwego rukoresha ibishoboka byose kugira ngo rugwikize uwitwa umwanzi wese ava akagera umwanzi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko aho waba uri hose iki kigo cy'ubutasi bita CIA kigusangayo. CIA
ikoresha indege zitagira abapilote, ikoresha kandi inasi kabuhariwe zikorera ku butaka, mu mazi, mu kirere ndetse n'andi agiye atandukanye, ariko hakiyongeraho n'ikoranabuhanga rikoresha na satellite gishobora gushakisha mu makuru agendanye n'uru rwego ahantu hose. CIA ifite izindi nzego bikorana bya hafi muri Amerika nk'urwo bita CNA cyangwa se FBI n'izindi biba bikorana bya hafi gusa. Izi zindi zibanda mu bikorwa by'ubutasi imbere mu gihugu cya Leta z'Ubumwe za Amerika, mu gihe CIA ihuza ibikorwa byose by'inzego z'ubutasi za Amerika n'izindi zo ku isi hose bikorana bya hafi, harimo na Rwanda twatangiye tubwira haruguru bakunze kwita Mossad ku gihugu cya Israel. CIA yashinzwe ku itariki 26 Nyakanga mu mwaka wa 1947 na perezida wari wo muri icyo gihe S. Truman uyobora ikigo kigihanganye ku isi muri mwaka wa 1947. CIA yaje kongerwamo imbaraga mu gihe gishize ubwo yasabwe gukorana bya hafi n'urwego rushinzwe umutekano rwa Amerika bakunze kwita National Security Agency. Nyuma yaho ibyibe byari bitangiye cyangwa bitangiye kuba byamenyera bigatangira kuba byageze kugaba ibitero ku mitego ya World Trade Center mu mukuru w'igihugu cya Amerika i New York no kuri Pentagon i Washington mu mwaka ndetse no ku itariki ya 11 2001 nibwo iki gihugu cyabasabwe kongerwamo imbaraga zigiye zitandukanye kugira ngo bashe kuba barwanya ibyihebe byari byegejeje gutera ibitero kuri izi nyubako twababwiye harimo World Trade Center ndetse na Pentagon ziherereye i New York ndetse ni Washington. Ngayo nguko ku mwanya wacu wa kabiri haje ikigo cy'ubutasi bita CIA cyangwa se mu magambo ambwiye Central Intelligence Agency kibarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tugana ku musozo ku mwanya wacu wa mbere ikigo cy'igihugu gihiga ibindi byose cy'ubutasi ku isi gifite bamaneko bakomeye, gifite ibikoresho ingengo y'imari ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kiruta ibindi hano ku isi. Turasanga icyo bakunze kwita ngo ni ICI cyangwa se ISI ubisomye mu Kinyarwanda, mu magambo arambuye ni Inter Service Intelligence. Ikigo cy'ubutasi cyangwa se cyamaneye kugerereye mu gihugu cya Pakistan nicyo kiyoboye ibindi bigo byose ku isi mu bijyanye n'ubutasi. Iki kigo ngo tubibabwiye gihereye muri Pakistan, ICI Inter Service Intelligence. Iki kigo gihambaye ku butasi ndetse kikaba kinaza ku mwanya wa mbere mu butasi n'iperereza ku rwego rw'isi. Ku bisobanuro bisa nk'ibigoye ntekereza ko byazana babyize tugarutse kuri za operasiyo zagiye zamamara zakozwe n'ibi bigo twavuze mu nkuru yacu haruguru. ICI cyangwa se usomye mu Kinyarwanda ngo ISI yashinzwe n'umujenerali wari ufite inkomoko mu gihugu cya Australia ariko akaba yarakoreraga ingabo z'Ubwongereza, nawe waje gukora inyigo y'ikigo cy'urwego rw'ubutasi cya Pakistan hari mwaka w'1948 kugeza magingo aya. Ikigo cy'ubutasi cyicaye ku mwanya wa mbere mu bigo by'ubutasi ku isi bifite bamaneko bahambaye. ICI cyangwa se mu magambo arambuye ukite Inter Service Intelligence kandi niyo ishingwa kuba yaratunganyije ibitero bikaze byagabwe n'abakomando b'ibyihebe mu mujyi wa Mumbai mu gihugu cy'Ubuhinde kuva ku itariki 26 kugeza ku itariki 29 Ugushyingo mwaka 2008. Kayo nguko rero mwabyumviye ngibyo ibihugu 10 ku isi biga ibindi mu bijyanye n'ubutasi cyangwa se muri bya maneko. Mwabyumviye rero wowe wari ufite amatsiko ushaka kumva byinshi bitandukanye kuri ibi bigo by'ubutasi cyangwa se uburyo ba maneko bakoramo ndetse n'ibigo bya mbere bifite ubutasi bukomeye, wabyumviye wanyuzwe? Ariko kandi ufite igitekerezo inyunganizi wacu muri comment ubundi ukatwandikira, mwibutse no kandi subscribe kuri channel yacu twa Ruziko kugira ngo ujye ubashe kubona zimwe muri video tugezeho umunsi ku wundi amakuru mashyashya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ibisanzwe
njye wabateguriye ndetse ukabonageza kino kiganiro izi documentaire nziza gutya nitwe Karimya Patrick ndabashimiye mukomeze kugira byiza hasta la vista.